Njira uwa Nanga njita Mwisha busa nabaro goye Kari mbukuri Naja sijeta Nero hondi ichara hera Ichazgo hanga Ya uramenyeta Uwe kutahecha isi Ha Ako nama hugu uu pili ticha nina wa Nibijina vya kuna yami sawajia unini Agara zgoare Jangi chazgo Aliko yoda ulikutu na kuzara kuse data mwisha Ujini ya suja kufuga nina kuse uchara na bosa wa Uvugira na kumuna kumbu. Dore mbuye no mwakure. Mwakugendete. Yego. Nabyuki bumoso. He. Ndatubira mwakwawe. Niwe wanyu uri kunyumva. Uhe mfite kubwira. Ndise yavugisha. Reka da. Akudira no zaza kunkunda baze. Ariko narumi. Ubu mwa mwabuze iki kiganiro muganira ku buryo mwaganira mukankiramo. Nese se uri kuvuga nje kandi ariko kucyari ndi muhindu. Kandi ubeshyira we ntari kumva. Aho muvuga ntabumva. Yo uri kukuvuga se ki wavuze ni kuza. Uvuga ikintu gikuzanye cyangwa usohoke. Nafatanye cyeta. Abivanga mu by'umugore n'umugabo kandi koko ni. Yego, mwe n'umwaku w'inzo. Yego, imyaka usigira amaba. Ndetsobe pe. Narezi kabantu basakaje. Ariyo bawutera basa abindi gaki wabuze iki kintu kizima waza na muri urugo ngaho mudebera nk'ikindi giki waza ariko kandi usibye amagambo agira akaza ariko neza kandi wavuze ibikuru na burego uzabuze ubudi bwako wari wabaye n'abari ndetere muremure ndese ko mwa urabashakana ngo mwirebe mu muntu cyangwa mu mwaka ushaka kumfasa ariko yuko manga fungwe I'm not sure what I'm saying. Ndimbwasha aho nazabona homba eh nzana uri kuhamara none uratondagiye urashutsaze naho nahungiye asone ugira umba ntago naje guterana amagambo nawe ntarungo narenze kuri ina mbwira ukora hano subundi shobuja arahara inkura hano nziryari ndi umukozi usibye wawe wari warangiza umuja ariko databuja wenda nubwo tutakiri databuja reka nkubahira icyo reka nkubaze Wifashe ukanyirukana nk'imbwa twarabanye neza. Oya kwe kujya kureba hene. Uzi n'ikindi se? Ubu bugambo uri kunza na hano urebye nabi nakwirukanisha. Koko. Ahubwo mbwira icyo kikuzanye se? Gakira arahari. Oya da. Ibyo ntago bikureba bansubize icyo kikuzanye kunyirukanisha. Urumva nta mahoro ufite. Kuba mfite aho ndara nkarya nkaryama nkahembwa neza ku kwezi. Kurushaho kuba bikora. Cyambwira w'intinza mbwira nimba shobuje aha. Kurangira abantu tubize ibyo nkubaza kwayirukanye nk'imbwa usigaye wungutse iki aho uryama naraharyamaga yego nararyaga ariko sinaryaga byinshi kukurusha cyane ko nabyibushye kundusha bahene ndakumva igihe nakwihanganiye ntago kizi uko kingana nagomba gukora iki narinze Imana wabonye akazi none uracyafite amagambo hari indwara urwaye se kubyo unyihanganira sinari umuntu nkawe ari nyamaswa se kubyo utari kwihanganuka abana nanjye yewe dore no si uza kuba ndi umwana wabyaye wari kunjugunya eh ariko hakurana ko natumye ugira ubwenge ko wabonye kandi kazi nakubakira urugo akugira inama utari bunanyishyu wagize iki eyi tagaza inama nakugiraga waranyishyura gase akubwira uburyo uba ku rugo rwiwawe akubwira uburyo ugomba gutwara abakobwa baza kukureba bagutesha umutwe Chava muri ibyo wa mwana. Eh. Ndebera niba ugiye kunyitura unyitura biriya byibindi by'inyuma. Tagira impumuro nziza. No enda byutse nkubitara n'umwaku w'inzovu nakumba barire da. Gusa ugumaho ngaho ntago harenga. Kandi ugabanye amagambo nakubwiye na hano. Wararuta. Ushingiye kuki? Hangana uzu ko nahageze. Nuzi uburyo mbaye ko. Nuzi ibyo mpembwa. Nuzi ibyo ndya. Nuzi aho ndyama. Uranyirukanisha nkandi.
nakubasha uri wawe undenze urugo ndagenda ariko anga ntiwabasha no kundenza ivi ibyo nibyo wibwira guma aho ngamba se databuja nimba ubasha kwishyo nibiki ibiki byo bijya serious urabona urabandi gukira nawe hani wa nkora rwose uri besha ahubwo ari ushaka rubure dusanga nakomera je ntago ndu mwanzi nkawe urakoze urakoze aho ugende ngira boss arahari umaho mbanze mubaze niba ubasha kwinjira ko ntago wakinjira no si wawe arako nisubiyeho nanga ntaguharenga nange giye kwereka ko ndu umugabo mfite ahantu mfite ijambo urumva nkuko wasohoye iwawe ukansohora nabi wibagije iminsi yose twabanye wibagije akazi nagukoreye nagereka wirukane ukwereke ko hangadage ndi umuzambu kandi ngomba kurinda umutekano nkarinda ibisambo byinjira hano byaba bibyibushye byaba binanutse baba bambaye inkweto nk'izawe cyangwa bambaye ibirenge n'abarenze igipangu rwose ndaguheraho kandi ndarahiye sabahina wa iyo minoti iri mwiki ndabyo urabisohokana afi nokuri da urasohoka hangaka urankubitira hano nakubwiye nanjye ndi seriye nakwirukanisha hano hano se ushinde kukindi cyo nkubaza ushingiye kuki hazundi hano ushingiye kuki hagana cyane ntago baramenya kuri uyu musaza utaje no kuruka utaje kuruka ushingiye kuki umva utangiye kuruka witwaje niba wanze kukujya ku uzahari uzahari urabizi nimba arimo icyo nkubaza urabizi neza genda uzagaruka undi munsi nanjye hano uri buharenge bereka ndaca umusarabana na urenge nuharenga do ncika ijosi nako nahujya nafashe umwanzuro ntahujya rwose subira witahe uzagaruka undi munsi kandi burya ngo ubugabo butisubiyeho bubyara ubuka nanjye ngeze hariya numva rwose naba mbaye ibuka cyane ndagaruka ndavuga nti ntuhabe ndebe uko nkora reka nkorohereze sibyo cyane kamwihamagari bize oke yatindana nawe ushaje ikada wimara amayinite yawe kuko tankora nkahita arahenda ta ikamubwire ko hari umuntu umushaka bose uri mu biki eh bana naje gutakaza umwanya nawe ikada hariga burya n'ibiganiro biba bikenewe ariko tunakumburanye ariko rwose ufite itoto ry'ubwanwa rwose aho mbiri wawe uri gusiga amavuta ya voka hariya ni uriya muryango wimbaza byinshi reka baze mubaze niba ubasha kwinjira bahena yewe sinzi icyo ari cyo muramukira se yaje atya yameze ihembe yaranyishe bati ntabwo akire ntabahena n'ubundi ariko si we yashakaga da yarashaka wowe nako urashaka wowe ni umuntu umeze ute wowe ni umuntu umeze ute databuja rero kagarutse utazabona hari umuntu waguhaye ijambo ngo nawe wiyongerereho utamu vuga ibyo uvuga vunsokere mu ntego urabona ukuntu ugacecekesha umugore n'umugabo ukicara ukayobora wowe kandi mwatokanaga ngaho dushaka gukomeza intonganya zacu uvuga vuba ugenda wabuze iki kugenza ukagenda utanga amahoro kandi dore uzakubyakuze nibyo urashaka gukomeza gutonga uwe ko uvuga ibi kugenza ugenda aragushaka nindeze agwe kandi ashaka uwo muntu ni umugabo ni umusore ni iki ariko uranze ko yinjira reka mbanze nkubaze wowe ntabwo uri kureba ko urwo telefone rwawe ruri gusona warushyize muri silanseye kugira abakobwa guhamagara abantu ntibumve byose ni abakobwa itaba ibyo witabije niba atarimo bitabe halo vuga cyane umubwiye ngo uri kumwe n'umugore wawe ari kumwe n'umugore we kandi bari muri sa ku gipangu sawa sawa ariko bazagukingurira genda ukingurire umuntu wawe n'inshuti yanjye genda umukingurire se kiri kuvuga ngo umuntu ngo yaze hanze ngo ni umwaka jya gufungura vuba wowe ushinzwe kureba imyaka niba itari imyaka bambwiye ko ntabwo ujya umufungurira umuntu ntabanje kubaza ta ngaho wabashije nabyemeje n'umufungurira cyo si ubwo ubundi wowe ninde uguhamagaye nishema inyasho nuko uzi ko abantu bajyaga bahambye umusazi umutwe w'ipusi noneho ni umutwe w'ipusi ntacyo nabihindura
Wajye ubu sawa kandi ibyo bintu nakubwiye uko nyari byo arizo kondisiyo za mbere nakunda mu buzima pe sawa sawa gusa niba akubije kwicara muri iyi ntebe abivuze kuko afite impamvu ariko se koko uri afite ari nandi makuru ashobora kuba afite waters adashaka no kutubwira cyane ushaka kujya witonda ibintu byose ushyire mu bwenge sawa shege ubwo mukari urajurewe ubu umuserebanya utangiye kwemera ngo bari bakubwiye ako buretse gato turavuga iby'imiserebanya sibyo ibyo ndi kukubwira ushobora kuba utari kubyumva ngaho noneho kubijya mu cyumba kubera se hari y'ibirozi wijyayo uko se ubivuze none se nkubwire ngo uko mbikubwira siko nanjye bari kubimbwira wijyayo hari y'ibirozi ngaho wijya mu cyumba ndarehe ngo none wunde ndicaye iyi rero ntibe bayiroze yonyine sira ntibayiroganiriya ntibayirogana hari hose nibaro uwakuroga ntiyanaroga inzu yose ubundi si nyungu byo kuba batubaza ibikuru ngo nta nibyo karara yambwiye kugica mbwira ukambwiye ngo ni nsenge none ndumviranye kandi nawe ndabimubwenda mbwira niba ndabarumvishe yuko mama Latifa asabye imbabazi ugatekereza ko yaba atarahindutse bifate nk'aho yahindutse ibintu byirengagiza wa mugani wawe reka twizere Imana ugire uze amazi yawe nashonje ndaje Yeah, na boss. Yeah. Pole sana kabisa numvisha ibintu birasa yagukoreye. Ani me pondo gwangu. Yagukoreye mu kazi ntaga ari byo kabisa. Birasa sha birasa umutima gira nyine n'uwo wigeheri. Ariko burana Imana izamusiza gwe. None ko ntakina yakora se nyine. Ibintu byose byere ko Imana kwituriza. Eh, none se niko kwiza ibigenda nyine. Gusa hari ikintu nahinje kukugisha inama. Nubone ni birebana na birasa. Imeze bite se kandi. Urabizi nani? Ase akwinjiye. Base nkubwire se boss. Urabizi ntago twari dusanzwe duhura gutyo. Cyangwa ngo kabisa. Hari ibintu avuga ati ni wowe umuntu w'umugabo nzi. Avuga ati kaze nkugisha inama. Numve ko ari yari ikintu wambira kizima. Nta kibazo mbwira ni sanga yo nakugira ngo ndagufasha. Rero birasa abana n'umugore. Kandi uwo mugore aranwiti wiki yes ejo bundi narindiyo ngiye gucyura umugore wanje ngwaze tubane umva yarankubitiye we da none siburetse gato yarankubitiye birasa si wowe atenda umwari cyo babana simbizi ku mwari yabagahanuriye umwari yabagahano message yes umwari rero niwe mvuga umwari niwe mutinda nije we boss ngiye mutinda none akaba bakobera sa gute so Yino urumva ikintu byagenze nge umwari umunsi mwigize kuza ndi kwitahira mvuye mu kazi niho ngeze hafi y'urupanga iwanjye mbona umukobwa ari hafi mu byatsi aho ngaho hafi y'igipanga asa nk'ufite ibibazo ndabaze se bite urakora icya ambwira ibibazo yahuye nabyo ngo umuswanye n'umugabo we nyine urumva yabanaga na birasanye bashwanye ndambwira se nkumarira iki ko nta mukobwa ugenda amajoro ntabwo wagumaho ngaho nese ngo ko bapfuye yambwiye ko nyine ngo bashwanye nyine ngo umugabo we ngo nta byara sinzi unagira gute urabura birasa n'ikirembe kana akasa mutwe mba nkwamuye birasa n'ikirembe nyine yimbwirwe yatakura n'ikirembe cyane hara ndamufite none se bose nagoro bizizi Oya sishema. Kinaye zuko muganira nk'ababosi nyine. Uri ari kirembo? Ah, karayenze buriya. Ha. Hagari tayari. Ama ya. Nyine urumva icyo giye namuhaye indari byo. Aba birumvikana. Ugomba kwa rakene n'umuntu umufasha. Abizi nyine nawe by'abaserivateri. Kirahungura kandi turasangira. Uba rurambikanye nyine. Zagushiduka nyine yaratwiza. Ariko n'umukobwa aragwe kuba mutenda yaraza na kwibwira cyangwa aragwamagara kubwira. Yarabimbiye rwose. Era nazaga rwose ndi muno mu bihe bibi amujujubya nkamusubizayo nari nyine nzi ko ari ya mitwe nyine y'abakobwa bikigiye ariko nyuma naje gusanga ko ari yange none nasubiye kwa birasa ndabimutekerereza umva bagize umusazi ndeho sinzi ni ibintu yamuhaye noneho yahaye umwari bose baranyihinduka neza sha birasa rero ushaka gukoresha n'uburozi
Kara! Rati! Yakureba yakwinukiriza ukamuntu wakwinjira agasohoka ukaza nuka indagara ukamunukira ukamunukira ku buryo birasa akuzinukwa akabugurwa mwa nucike inzara ntariko wakuze ugomba kuziturumbura muri ino nzu ukagenda ugasubira iyo wavuye ntabwo ushaka umuryango wawe ugomba kunukira birasa indagara akakwanga burundu nk'umurari iruhande nk'umwicara iruhande ntimusangire akakuzinukwa burundu burundu uzivana muri uru rugo uzivana muri uru rugo ntawukwirukanye kara karara rati ariko noneho aba bakobwa bose bagendera kubera ko ikintu by'igitsina gore kimwumva kubi none nkubwiye hangeze hano mu rugo rwanjye ubu none wageze no kwinjira umugore wanjye atangiye kumubwira amagambo ngo impamvu ngo twashwanye ngo nuko ngo nirwa ngo nzane indaya mu kazi ngo amafaranga yose none yamariye nuko ngo nanjye ukundeba aha ngaha ubu niwe mwanzi mfite mu gihugu ariko rero dusubire tuvuge ibintu dusubire ibindi nta birasa twakoranye neza nk'umubosi nta bintu byinshi agira nta mahane ibyo byo mbimuziho rwose wenda ariko agira ubugwaka ashabye urugo magero nagubuze ubwo si kugira ngo byaranunguye kumva ibintu yakukoreye nawe ubu se we ntabwo abigukore arabizi ko atarungura arabizi ko nta kintu ajya yakora ni gute wakuvuga ko umuntu afite inda yawe cyangwa se wavuga ko uwo mugore ari uwe kandi azi ko atajya murongora ubwo se wumva atari kiremba nyine none se bose ngaho mbwira ubu mbigenze ikintu tuzakora ko ntashobora kumurekera ngo azanderere umwana wenda umwari nubwo yamugumana ariko njye nari naremeye kuzabana nawe kubera ko ntwitiye ariko nawe ari kunyihakana ngarangugire inama wa mugabo we baca umugani ngo indi ibyara mwere na muhima awe ujye kurwana na birasa muhangane dore n'ubundi umwari ndira irabura amezi nk'abiri ngo iravuke waretse akabyara umwana ko nzi neza akazabyara fotokopi yawe uranazazana igitwe nk'icya birasa na biriya byarwa kuba yabyara ari muri rura rupango ntago ariko uzi iwabo ukuntu bameze uzi umukecuru uhaba uhora umujujubyo umwanga kubi nabo banze kuva barabirukanye nabo banze kuva mu gipangu hari mushiki wa birasa we none se umwari ntago mujye muvugana ubu ngubu kuvugana ni gakenye kuvugana ni uko njyayo nkamureba nawe ntagamo umwanya sinzi umugani wawe birasa ibyo yamuhaye wajya wagifite nabonye akunda birasa cyane wajya wagifite birose shaka nose ubu nagufasha ikintu rwawe icyo kibazo ko gikomeye ngize kuba birasa dufitanye ibibazo urumva noneho umukiyi wanjye aramushyigikiye ku buryo niyo mvuze izina birasa hano muri ino rugo hari igihe ndaranirukanga igipangu cyose anirukanga n'umwuko hari icyo nakugira nk'umuntu w'umugabo inama nakugira ni uko wagenda ukaba witurije ukareka umugore akabyara akibaruka noneho umwana n'ubundi mwana iyo umuntu wamuteye inda nzi neza ko umwana azaza amuse reba ufite amaso manini birasa afite utuso dutoya byose umwana wazaza afite fotokopi yawe neza azabona ko ari amaso ayo maso azaba yabya reka icyo udashaka kumva ni kimwe njye sishaka ko banderera umwana nubwo yavuka dusa ariko ntabwo azagira imico nk'iy'abariya n'ubundi kugira ngo umwana ari uwanjye kuki ntamwirerera birasa ko nabonye reka n'umwari njye nanamurongora bashatse bagashyira agapira hasi kubera se ari ubugome ko nawe yakwica inde
Uziko numvise bavuga ngo uriya mugabo uranyine ndange nakugizina rye wa nyine numvise hawe namwita umwako ubwo ngeza atumwita wa mwako
avuga ngo ngombe ngongo nguba umwari amutwitiye nda rete gatura mutyo kara uvuze ngo umwari atwitiye nda z'abagabo babiri hakuba muzima sinakumbwe ko wasaze umuntu atwitiye nda abagabo babiri ndumvise uki nyine bira birasagarura umwari yo kujya mu bapfumu bira ako se bindi bikino no mugabo karura umwari yo kujya mu bapfumu bira tanga none ndagusabye mbabarira mbabarira bira se umwari yajya mu bapfumu ndakwigize mbabarira mugabo turi nashyira ry'umukobwa ni mutwaye mu bapfumu bira byose bizamuba karura umwari bira karura umwari mwana wanjye karura umwari we ngo tugire ngo rebyo byose uri kuvuga umufitiye imuwe Icyo nyene nuko umwana kirakaza n'umuze. Nashaka baye baramuroze ariko ntabwo ari gera urumuroze yabararazwe na sisi mukeba. Njewe nabo cyangwa n'ikigo n'iki ko mbona wayagaye. Njewe ntabwo shaka. Wayagaye ngo mugakubuye. Ntabwo nshaka kwajya mu bapfumu biraza. Umwa. Garuka hano. Umwa. Umwa. Hakuno no ubu ntansaranye mwoka bya. Birasa mwana wanjye ko nagutoje gusenga. Umugore wawe agiye mu bapfumu. Mureke bamuvure ntago agiye mu bapfumu. Kandi ntuze gutuma ndakara. Bira ntunyise umuroze. Ntuvuze ngo ninjye waroze umwari. Imana izabikubaza. Umugore wawe ndamuhangayikiye. Ndamuhangayikiye wongere wumve ngo muhangayikiye nk'uko. Bira umwari naramwanze pe. Ariko nyuma yo kubasaba imbabazi umwari ubungubu ndifuza ko nta kibi cyangwa wemeje ko bamujyana mu bapfumu n'akazi kawe uzabaga wifashe wagaruye umwari atarajya mu bapfumu bira wanyizeye nka nyoko ukagarura umukazana wanjye kuko ntibajye kumugirira nabi ko ibintu byose uriya mukobwa yamubwiye nabyumvise n'akazi kawe mama ndakaravye ku manywa y'ihangu ntibizamurikize. Umusaba ngo burango umwari ngo aranumwitiye ngo yaje gukunsura umutwa umwari ngo baje kumusura yabasinze ngo ngo bararyama namutera inda. Uba muzima. Umwari uri kuvuga uramuzi. Wa mukobwa wigeze kuza cyagiye avuga ngo aratwite. Nuko se ntabwo uri mukobwa ntabwo afite umugabo ntabwo ubizi ko umugabo wari birasa. Ngo birasa. Birasa senya ni birasa sugira ngo ni mugabo nyabaki ko byubye ngo ndatekereza nta tutagira kuri birasa ugiye uvuga amagambo makeya
urufuko no gutuka birasa uzikuri ari mu boss ya naguhemba wowe kangomerezeho yikuvana mbaravuze ko ngo none ngo burinya urinde n'umwakorubwiraga nde boss kubirasa ngo nikiremba mabwo kiremba remba ubwo bivuze ngo iyanda yabirasa ntago ari yabirasa umwara twite ahubwo inda niyo uramwako mana we ndababaye karana yo ndavuze urabyumvishe mana nje cyeka nimba numvishe nari ariko abatwangiye yakoraga kandi ubisiko ngibintu byanjye tariva no binyirano yo byinjye mu bikumamo ngo birasa n'iki ngo birasa ikiremba no no kose aba yarateye gutumwari nina nyibicyozo misengire niba bimije ngo kubwira waza se warubizi ko uri ya mwako ari we wateye nda inde umwari yo ariko wena aho wena afite amafuti we umboga kirwo bishye mugabo ngo ngamuteye nda birago mbizi abizo no mbishye ngo yende kandi kirangiye ibyo wiga amagambo uzajya uvuga ngira kwibirasa urukundo uri kubyumva neza uzo hazajya n'umunyenya ko ibyo bintu wabyumvishe nabahenda mwirirwana nabenya ko umushye ko birasa ikiremwa zakumisha urukubyumva urukubyumva yego ntabwo ngumvishe neza kubera ko uri amatwi ngo urekura ngumvire neza rekura nkubwire neza nabahenda nabenya ko birasa ikiremwa zagenda gute nzapfa gakire namenya ko wabumvirije biragenda gute arahita nyica shahane ihute se umuntu abakubwira ntabwo ari wowe ndikubwira ndi njye ntabwo ari wowe ntabwo ari wowe nguheze umwuka wowe urabivuga urabivuga ujya gukororera hanze wanduza zira Mama wabaye iki? Tati. Nguko. Ko numva umutima uri gutera cyane. Tati. Karara dukoze. Karara dukoze. Yakoze iki se kandi? Karara ajyanye umwari mu bapfu. Agiye kumusimbuza yanda. Akacu karashobotse. Ngo uwo musima mujyanyeho ngo ahita amenya umuntu wakoze ibintu byose kandi akamuzengura. Ubu ibintu bankureye ni iki? Aho se mama nibyo biri gutuma umutima wenda kugucha mu kanwa ko ninginze nabirasa nka mwingi nkarya muhasi nkikurubanga ngamusaba imbabazi nkamubwira nti wituma abaye mukira umugore wawe nare ku mwana be kumujyana mapfumo nkigira umwere nkigira kasha nkikurubanga birasakanye mu mwanya akanyuma matwa akavanga ninde ku mwana vuba arangije arananyurira ngo muri nge wa muruse ngo byose ngo arabize ngo uko abyirengagiza ngo mpangayikishijwe niki none rero atefa mwana urukinga karahiye akacu karashobotse ahubwo se mama nange nkubaze uhangayikishijwe niki uhangayikishijwe nuko bari buvuga umuntu wabikoze ese bitwaye iki reka umwari agende yivuze agaruka yubake urugo rwe bishime baheke rwose babyare hungu na kobwa bigutwaye iki kigorye umwana wanje umva nkubwira ati njya gukora biriya bintu nifashishije ifoto yawe ngongo iki njewe mama wafashe ifoto yanjye uyitanga mu bapfumu ifoto yawe niyo nifashishije bivuze ngo uwo mupfumu wo murozi kazi wabo nagira ibintu akora nubwo garagara ko ari mama ntabwo bishoboka nje rwose maze kurambirwa maze no kunanirwa wafashe ifoto yanjye uyijyana mu bapfumu ntabwo twari dufatanyije ntabwo ibi bintu nakara rati ntabwo twari dufatanyije ntabwo ibintu twabiganiriye mama none ibi bimaze kundenga pe bimaze kundenga singiye kukubeshya ariko nakubeshye none mfite ubwoba bimaze kundenga rero kugira ngo amazi arenge inkombe twese batujugunye hanze ngenda njya kubibwira birasa ndabibwira birasa hakiri kare dufunga umunwa wawe unyumva kandi ntega amatwi uyakurugutire bino bikobokobo byawe ubikurugutire nurangiza untega amatwi ndi nyoko narakubyaye ubu kigiye gukurikiraho ntabwo ushobora gutuma umwaragaruka rimuzima
umwari agomba gupfa nkarokora ubuzima bwawe. Ako se mama, uzakaraba amaraso kugera ryari? Uzakora mabi kugera ryari? Uzaba muri ubu buzima bugutesha umutwe, usikwenda kurwara pressure kubera ubugome bwawe. Reka tubivuge hakiri kare. Ko ngomwa ha imbesiri nyamara gatamu tomomo tomwa kokwe imbesiri. Hey, ese urashaka kujya kuvuga ngo iki? Ngansubiramo ibintu giye kubwira. Imanira kuzi, imanira kuzi.